Reka tujye i Nairobi muri Kenya, aho mugenzi wacu Justin Kayiranga yaduteguriye inkuru ivuga ku modoka zitwara abagenzi zizwi nka matatu, ziba zitatse ku buryo butangaje. Ni imodoka ngo zinakorerwaho amarushanwa yo kureba ikunzwe cyane. Bamwe muribuka ko imodoka nk'izi ngizi zabaga zisa gutya, zatwaraga abagenzi mu bice bya Nyamirambo hano mu mujyi wa Kigali, aho habaga harimo n'umuziki mwinshi cyane. Mu myaka yashize wasangaga byaragoranaga kuba umuntu yafata urugendo yerekeza ahitwa i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali, akaba yakwemera kugenda mu modoka idatatse mu mabara ndetse n'amafoto atandukanye. Ntawakwirengagiza uburyo imodoka zitwaga Air Force, B2K, Puma n'izindi nyinshi zabaga zikunzwe n'abagenzi batari bake bagendaga muri Nyamirambo, dore ko hari aho byageraga bamwe bakazishyura ingendo bazagenda mu gihe cy'ukwezi kose. Ni imodoka kuri ubu zitakiboneka, dore ko ubu hasigaye hakora izo mu bwoko bwa coaster, naho izindi zari zizwi nka twegerane zo ntizikiboneka muri aka gace ka Nyamirambo. Nubwo byahindutse ariko muri Nyamirambo, ndetse kuri ubu bikaba bigoye kubona imodoka nk'iyo mu Rwanda itwara abagenzi, iyo igeze mu gihugu cya Kenya, by'umwihariko mu mujyi wa Nairobi ndetse n'imwe mu mijyi yegeranye n'uyu murwa mukuru w'iki gihugu, uhasanga imodoka zijya kumera nk'izi, ariko zo ntizitwa twegerane. Abageze muri iki gihugu cya Kenya bazizi ku izina rya matatu. Ni imodoka ziba zitatse mu mabara menshi, gusa zo zigira umwihariko wo kuba buri mugenzi aba afite inyakiramashusho imbere ye aho yicaye, ari nako kandi aba aherekejwe n'umuziki uhagije uba muri izo modoka. Kuri ibyo kandi wongeraho no kuba akoresha interinete idakoresheje umugozi, ibyo bita mu ndimi z'amahanga wireless internet. Ni igitangaza uku kuri iyi modoka iba itatse ngo bihinda nyirayo, ku buryo usanga ayitanzeho amafaranga ahwanye n'igiciro yayiguze. Urugero, niba imodoka yarayiguze miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda, usanga no mu bikorwa byo kuyitaka bimutwara izindi miliyoni 7, bityo imodoka ikaba imuhagaze mu gaciro ka miliyoni 14 muri rusange. Hari uwakwibaza ikiba kigambiriwe kugira ngo umuntu atakaze amafaranga angana atyo ataka imodoka, nyamara kandi iba igiye gutwara abagenzi gusa. Imodoka itatse gutya usanga ariyo abagenzi benshi biganjemo urubyiruko bajyamo, aho ngo usanga bitewe n'uburyo iba itatse ababa bayikunze bemera no gutanga inshuro ebyiri z'igiciro cy'urugendo kugira ngo bagende muri iyo modoka iba itatse. Ni ibintu bagereranya no kugendera mu modoka zo mu bwoko bwa Lamborghini. It's like you driving a Lamborghini and someone driving Ni nk'aho waba utwaye Lamborghini undi akaba atwaye Toyota Corolla, ariko icyo gihe iyo ushatse ugutwara ushaka ya Lamborghini kugira ngo abe ariyo ugendamo. Lamborghini to give you the ride. Gusa kandi ntibirangirira aho, kuko muri iki gihugu bajya bagira amarushanwa azwi ku izina rya Nganya Awards, irushanwa riba rigamije kugaragaza imodoka y'amatatu nziza kurusha izindi kandi ikunzwe na benshi. Ni umuhango uba udasanzwe ndetse utuma hari imihanda imwe n'imwe ifungwa mu mujyi wa Nairobi, ubundi hakaba akarasisi k'izi modoka hagamijwe kwerekana imodoka nziza kuruta izindi. Bamwe birabarenga bagafata imyeyo bakagenda bakubura mu muhanda, aho bamaze gukubura akaba ariyo modoka y'amatatu ica. Nubwo aba ari ibirori bikomeye kubera umuvuduko izi modoka ziba zifite mu myiyereko, hari bamwe mu baba bazitendetseho bitagwa neza, ugasanga bitura hasi ndetse bagakomereka cyane. Iyi myiyereko ariko bishoboka kuba itemewe, dore ko hari ubwo usanga abashinzwe umutekano muri Kenya baza kubabuza, bikagera n'aho bifashisha ibyuka bihumanya kugira ngo babakure mu muhanda. Justin Kayiranga, Royal TV. Niba ukurikiye Royal TV ntugire ngo aho ni mu Rwanda, cyangwa se ngo ube uhite wibuka ibihe by'inyamirambo, aho bisi nka ziriya zatwegerane zajyaga zijyayo zitatse nka kuriya, zirimo n'imiziki myinshi cyane, abajyaga bazitega barabyibuka. Aho ni Nairobi muri Kenya, aho biracyari.